kuki ndi kuvuga gutyo naranje gusasa ibyo ngibyo ndagira ngo ibintu nibiba abantu ntibakahite bareba politically ese spiritually nibyo ndi kuvuga n'ibyo nshinzwe kandi rimwe na rimwe n'abayobozi bakuru abo politici babivuga aho gasanga amadini yarangaye bene kuvumbura ibyo no kubitangaza no kubivuga ahubwo ntabwo ari kuvuga aho gasanga rimwe na rimwe bishoye muri za politique ahubwo izi z'umubiri aho kugira ngo ujye gute barebe za rezo spirituelle impamvu ziki z'umwuka rero nicyo nari mvuga rero uyu muryango mpuzamahanga w'abakristo ngo n'abana b'abakoloni baje ariko Imana yababwiye ngo muriho umuvumo kubw'u Rwanda u Rwanda rwanjye yaje mu byo muri Yesaya 3 kabira ngo kubw'urukundo nkunda u Rwanda sinzatuza kugeza aho agakiza kawo kazaka nkitabaza no gukenera kwa kukaka nk'izuba niyo Rabagirana mission twavuze rero dore twabivuze umuryango mpuzamahanga wari uhagarariwe na Pastor Gary Edmonds barihanye simbisubiramo mwitegurire impinduka ku isi yose kubera iki abana bakristo mwuka biravuga ngo mureze kiri nasabye umuntu umwe waza agahagara mu cyo njewe ibindi by'inyuma politically na byo mu mubiri ngenzi nkabyihindurira abana rero bakoze iki bakoze icyo kintu baraza bagikora ubudage buriya ubudage nk'ubu ubundi abantu b'Imana bakabari informed bafite amakuru yo ibiba kugira ngo wene se babe n'abarinzi niba ubona ikigiye kuba kibi bajye gute bagikureho baba barinzi babe ku munara nibyo rero bakabayeho bakora rero mu byukuri ibi bintu biri kuba uretse ko buri abantu baze ngo ni n'ibyambere bibaye ntago ari ibyambere bibaye ahubwo abantu bitegura n'ibindi oya hari n'ibyasohoyega batazi ukuntu byasohoye rero bitegura n'ibindi bigiye kuzaba ariko tudatinze muri byinshi kuko dufite byinshi byo kuvuga ibyinshi biranditse hano reka tuvuge nk'iki ngiki umbwiye ngo ese mu byukuri kuba Ubufaransa nk'igihugu kiri muri puissance mondiale kiza kigasaba u Rwanda imbabazi hejuru y'imyaka 27 bijurungutana biya gute hari kiganza cyo mu mwuka cyaba kirimo ntabwo tugiye kuri rezo politique ntabwo zitureba kuko nta kazi mfite muri politique nta kinaki ariko se nk'abantu b'Imana hari ikiganza cy'Uwiteka kiri muri ibi bintu hari ugusura kw'ijambo ry'Uwiteka ribirimo ndajya mbabwira rero ngo ibi twari tubitegereje twari turango twitegereje jewe rwose nari ndaho ntegereje yuko Ufaransa buzaza bugasaba imbabazi kuko reka tubashimira abakunzi bacu bo kwisezerano TV ndetse no kuyoboka Mana TV no kuri Rabagirana Family TV urabimvugiye byose murabisore intore iyo watojwe n'umutoza mwiza maze nawe kuba intore yego by'umwihariko rero gahunda nk'iyi ngiyi ndabahaye ikaze ndabakiriye muri Rabagirana Rwanda Mission cya kiganiro cy'abanyarwanda bose hano bo tugiye kurabagirana yego tubiri mu nzira abana biri kuza hari ijambo rimwe Imana tubwiye dutangira iyi gahunda yatubwiye ngo ntabwo nzigira mbabeshya nkuko nabeshya kandi mutangire mukora umurimo muzabona ibimenyetso umunsi ku munsi bisohora twagiye gake rero ariko ubu tuvugana abantu bari kugenda bati ariko bya bintu uko ari byo kandi twatangiye ministeri mu muriro kuko twatangiye hari ibihuha byinshi mbo hari amagrupe nk'abiri amwe bati u Rwanda rurahiye twe tubaho ntabwo u Rwanda ruhiye ahubwo u Rwanda rugiye kurabagirana u Rwanda rwuzuye umwijima bamwe bakati twabonye umwijima mwinshi mu kirere twabonye iki n'ibiki twabonye bati wapi sibyo ahubwo u Rwanda rugiye kurabagirana bati twabonye intambara twabonye u Rwanda rujya mu mayesheke tabwo u Rwanda rugiye kubona amapromosiyo Imana ikatubwira ngo muzemezwa n'imenyetso nzabaho rero mu by'ukuri turashima Uwiteka ko Imana iri gusohoza ijambo ryayo yavuganye natwe none pastor hari ikibazo cy'amatsiko nshaka kubaza tutaragera kure yego iyo uvuze ngo Rabagirana Rwanda Mission ni iki umunyarwanda yagakwiye guhita yumva ikintu umunyarwanda yagakwiye guhita yumva amasezerano n'imigambi y'Uwiteka bigiye gusohora mu kino gihe ko Rabagirana Rwanda Mission ni muri programu ishura imigambi y'Uwiteka Imana ifitiye u Rwanda yego
wenda hari mu minsi ishize tumaze iminsi dutambutsa inyigisho za ubwo navuga cyane ku Isezerano TV. Yego. Hari inyigisho mu minsi ishize watambukije ivuga ibintu by'imanza zo mu ijuru. Wako mu ijuru ubundi nta rubanza ruzahaba, ariko nyuma waje gusobanura urubanza ruzahabera. Yego. Ariko abantu ngira ngo babihuje na babandi bavuga ngo bitanga abanyabuntu. Ubundi bitandukanye na bira bita abanyabuntu. Biba by'abanyabuntu rero ubundi ubutumwa bwiza bwabo ni ubutumwa bw'ubuntu bwa Kristo. Niyo good news. Nyuma y'uko umuntu agwa mu cyaha atari kubasha kwikuramo, amategeko ya Mose ntabashe kumuvanamo, Kristo yazanye ubuntu. Ariko Kristo wabuzanye niyo buntu nyine kandi niwe mwami. Ubundi ubuntu mu kigiki babita charis ni cyongeza ni ability from God, cyangwa se n'ubushobozi buva ku Mana bwaje gukiza wa muntu utari kubasha kwikiza. Nkuko bora muri Egiputa bise bari muri Egiputa ntago ari kubasha kwivana muri baburetwa. Imana niyo yaje irabakiza. So rero bura bushobozi bwo gukiza ni nabwo bukuzana mu bwami bwa Kristo, mukareka kuyobora. Ni nabwo ukubeshaho rero. Era message ya bavangwe ngo y'ubuntu igira abantu birara natwe buraturwana nabo. Hari gihe tuvuga n'abantu bakaza birukanga ngo natwe ngo twumvise muvuga ubuntu nk'ubwacu. Wamuceke ugasanga ni bya bindi byagize abantu birara, ariko message y'ubuntu ya Kristo ubundi kugira umwana w'Imana ukavuga kabiri. Iyo umwana w'Imana rero automatically yogo n'umwuka wera. Nta bihure n'ibyo ngibyo rero, uretse ko bira by'imanza byo wavuze, nanone amadini menshi cyane azana confusion. Ntamenye ibintu byarangiye, amenye n'ibiri imbere bitegerejwe. Ugasanga ubundi inyigisho mu idini n'inyigisho y'ubwoba gusa. Muzarimbuka ari mudakuri muzarimbuka. Noneho ugasanga ibyo Yesu yakoze ntibajya babitona konti. Yesu yaraje, hari umurimo yakoze, hari umurimo yarangije, hari umurimo yujuje, tugomba kwakira, none tugatangira ubuzima bushya nk'abakristo. Uwo ngo ntiba wakire. Rero nibyo nemo sobanura, uretse ko ubone se nyine bamwe batabyumvise neza. Rubanza rwo mu ijuru, kwa rubanza se rwabera, ukarubanza rw'imirimo. Hari umunyabyaha uzajya mu ijuru. Ni urubanza ruzabera mu ijuru. Ijuru ryageze mabere. Ni urubanza ruzacekinga imirimo biri mu bakorera ba mbere 3:10 gutyo. Abakorera ntore no gusuzuma imirimo yabo. N'imirimo yabo nayo ngo izanyuzwa mu muriro. Hanyuma ngo rero ngo imibizashya, hanyuma imyiza ihabwa amakamba. Uzakizwa ngo azakizwa nk'uko umuriro. Wahehe wo mu ijuru. Mpamvu navuze rero ngo nta rubanza rw'ibyaha ruzaba mu ijuru, nuko bazabageze baza barabera. Hanyuma rero hagati aho ngaho abantu bategereze izindi manza zindi tuvuga ziribana nabo banyabyaha n'abatizeye batarabera, zo zitazabera mu ijuru zabera ku isi. Nibyo ngibyo biri kiriya birumvikana, nikabana hagiye bahita bagira gute bumva gutyo ukuntu ntibasesengure. Zira manza kabisa zirasobanutse neza bazazomba kuko navuze neshatu hari urubanza Yesu yatugiriyemo tutari kuzatsinda, hari urubanza rw'imirimo yabera, hari n'urubanza rwa nyuma rumwe rwa kirimbuzi benshi banakonfunda bakavanga rwa rundi isi yose tinya n'amadini tinya kandi koreka rutinya ruteye ubwoba kuko abantu bazarutsindwa bose bazoherwa mu nyanja yakumuriro n'amazuku ari rupfu rwa kabiri. Rero urumva ngewe mfite impano yo bwigisha, ntabwo ndo muvuga butumwa gusa ndo umwigisha. Umwigisha agenda atanga ibintu rero by step, habanza iki hagakurikira iki hagaruka iki. Ni masomo y'imanza rero ari clear, abantu bakurikirana kuri Abagena Family TV. Uretse ko nabonye namwe muyanyuzaho, nibajye bumva isomo rya mbere bakumvana bagize ibibazo bajye babaza, hanyuma bakurikirana n'ibutaha bisubizo bizabiboneka. Bike ngira ngo ariko nubwo twinjiye mu kiganiro baduhaye kaze kuri Rabagirana, ariko hari umuntu ushobora kuba muhonye bwa mbere yabanza kwibera kugira ngo tujye ku ngingo nyamukuru uyu munsi. Dutanga amahirwe kugira abantu bamenye kuko ikiganiro kiri guca ku mateleviziyo menshi, kugira ngo abantu bamenye nyine ninde turi kumwe muri iki kiganiro. Yes, muri kuvugana na Pastor Sibanane Christophe. Ubusanzwe mpagara umuryango w'ivuga butumwa witwa Shining Family Ministries, ukorera Kimironko. Cyonzweho cyane n'ubwanditsi bw'ibitabo, bya Kristo. Nk'icyitwa Ijuru ni ryawe cyamaye cyane. N'abanyarwanda bari mu mahanga baza kugitwara, hari nabo tukinyuza ku posta mu Rwanda aho benshi cyane bamaze kukimenya. Cyitwa Ijuru ni ryawe. Ni kuvuga ngo cyerekana umwana w'Imana wuzuye uzajya mu ijuru nyine. Utavuga akubitiye agahinda kuba ngo
ndi umukristo nakire Yesu ariko nta bugingo bura mfite wabona iki niki ati rero ngo ni kubabwira wabona ndimbutse kumva umwana w'Imana ngo yarimbuka ariko tegeza kwa pastor ari mu rusengero ari kwigisha ayoboye amaterano ukabura ngo nubwo babwira ngo nanjye ngo simbizi neza we masa ati ibi bintu by'ijuru timandi vuze nta wamenya ni gute umuntu we never know ati we never know kandi mu byukuri umuririmbyi yavuze ngo mfite ibyiringiro bifite ubugingo mfite umugabane mu ijuru ibazo uhagaze uhakana uwo mugabane ukavuga ngo jewe ngo umugabane ngo ntago mbizi neza nizeye ariko ntago twakwirenganya jewe ndasobanura nkavuga ibyo bintu oya igitabo Evode icyo gitabo ijuru ni ryawe naragisomye ngenda kirangiza ni igitabo kigutereka mu ijuru ukaribona ukabona uburenganzira urifite ni igitabo cyiza rwose ariko se abantu babona mutayobora ahantu hari abantu bajya bifuza kubona bino bitabo wene se nkano hatagoye ubundi biba kuri Caritas ariko cyane kuri nka librairie ADPR ari mu gihugu cyinje birahari rwose bayibona kandi na nimero yacu za kwitanga turangije baraza kwitanga turangije ikiganiro so rero hari n'ikindi gitabo cyitwa Imana y'ukuri n'Imana y'iki iki cyo cya Karundura ni urutabo runini cyane rufite impapuro zigera muri 600 rero urumva iki cyo nasesenguye amateka y'ibyo twemera uri kumva amateka ibyo twemera byatangiye ryari ku muntu wa mbere muri Adamu wa mbere byaje bite sibyo imyemerere azamuka turangije twinjira ese ubupfumu bukomoka hehe kuraguza inyenyeri bikomoka amaji akomoka hehe ibintu byo gusenga izi mana zo mu mico zikomoka hehe uri kumva ubukristo bw'ukuri ni ubuhe bwaje kugira ikihe kibazo kugeza aho dufite ubukristo bwa mucanganye kuri uyu munsi byatangiye ryari nibyo tugiye twerekana rero iki gitabo kirasobanutse kabisa iki gitabo kugisomuka kirangiza ewana turi ku muntu udasanzwe ni mpamvu rero je buramubona Christophe ndi umuntu ufite stabilité mu mwuka ndatuje kandi igihe cyose mba niteguye umuntu aho yabaturutse hose yaba yizera muri filozofi yaba yizerera mu mico yaba ari umuyobozi w'idini runaka amuredi kabisa uko Imana yangira ubuntu ima makuru ku kintu cyitwa imyemerere yes bike ngira ngo noneho twakwinjira mu kiganiro nyirizina twakwinjira mu kiganiro hari ikintu ushaka kugarukaho muri iki kiganiro cy'uyu munsi nzi ko umwe mu bantu bagiye batangaza amagambo akomeye yihishurirwa cyangwa guhishura ibintu bikomeye abantu abapasiteri benshi batigeze bavuga yahishuriye ko u Rwanda rugiye kurabagirana reka twe kubica ku ruhande cyane rwose ari nacyo nyine namubajije kare ahishuraho ingobyi ya Edeni na Eva yabaga cyangwa se yakoreraga cyangwa iba ariko uyu munsi hari ibintu ushaka ko duhuza cyangwa uduhuriza burya abanditsi b'ibitabo bakunda kuba n'abafilozofe bakunda kuba abanyamwuka baba bafite ishirirwa riri hejuru wenda y'irya abantu basanzwe mu buzima bwa buri munsi uyu munsi u Rwanda rwakiriye perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron uri mu Rwanda ku mpamvu zo kunga ubumwe bw'ibihugu bumaze igihe kinini bwarasenyutse biturutse ku ruhare Ubufaransa bwagize muri jenoside yakorewe Abatutsi muri Mata 1994 ariko nyuma y'imyaka myinshi nta wundi mu perezida w'Ubufaransa wigeze atinyuka gukora ikintu nk'icyo cyo gukora declaration rwego noneho dusabye imbabazi ku ruhande rw'itorero rya Kristo cyangwa se abantu basenga iyo image tuyifata ese hari icyubanuzi bwavuze ko ibintu ko iki gihugu cyahanuriwe ibintu byinshi bitandukanye niyo mpamvu nagutuye muri iki kiganiro ko umuntu ujya winjira mu bwiru cyane murakoze cyane kugira amakuru y'ijuru amakuru y'ijuru reka nsome umurongo umwana wo muri Bibiliya ari nani nakuze kugira ngusoma muri Hosea 14 umurongo w'10 aravuga ngo uzi ubwenge wese niba uzitegereza ibyo uwitonda wese niba uzabimenya kandi inzira z'Uwiteka ziratunganye kandi abakiranutsi bazazigenderamo ariko abacumura bazazigwamo urakoze cyane kuko hari ibintu biba abantu bakaba bazi ngo ni ibintu biri guhita gutyo gusa nta suite ntaki akenshi nyankunda gushinza abagenzi banje b'abanyedini usanga bakunze kurangara ntibamenye ibintu biri kuba rimwe na rimwe ni Imana yabagenderera ntibamenye ko bagenderewe icyo kugendererwa kikagira ntibamenye ko cyabaye rero niyo mpamvu nsomye ijambo ngo uzi ubwenge wese niwe uzitegereza ibyo uwitonda wese niwe uzabimenya ntabwo ibintu bujya bipfa kuba gutyo gusa benshi to byaturutse ibi bintu wenda se nakunze gutega amatwi
kumva icyo abanyedini bagenzi bacu bagiye bita ngo ububyutse buzaza. Noneho watega amatwi kumva bamwe bafata nk'uko ngo abantu basenga iminsi 40 ngo bakajya basenga bijugunya muri za parafo bahamiriza, bamwe ngo banyuza abantu mu madirishya ngo batuze ibyaha. Ngiye nk'umuntu ujye ugira ubuntu bwo kwica nkasesengura ajye mbabona biteye agahinda. Ububyutse ikintu cyitwa ububyutse ni ikintu gikomeye cyane, wone sagenza agisobanura ateye mu bubyutse bivuze iki. Ariko icyo nababwira iriya revival ko kubyuka nyine bivuga kubyuka cyangwa ize kugaruka kubuzima, hani terime ivuga ngo nukuzuka, nukongera kubaho, nugutoha. So rero ibyo bintu Imana yaduha amakuru pe. Imana yaduha amakuru ngira ngo gutangiza programu ya Rabagirana Rwanda Mission nkuko nageze kwivuga tugitangira ni gahunda bamwe batumvise, ariko kandi bamwe baranayumvise da. Abakozi b'Imana bamwe babyumvise bati ibyo bintu nibyo natwe ku murongo turawufite, nubwo ndetse tudafite nuza ibimenyetso bigiye bihuye kandi nibyo koko dufite imihamagaro itandukanye. Ariko mu by'ukuri bamwe bati ariko uravuga ngo u Rwanda ruzarabagirana, urabura kuva ko rupfuye ushingiye ku buhanuzi dore runaka ari kuvuga ngo u Rwanda rurarimbutse, n'uravuga ngo rurarimbutse. Noneho nibuka yuko yewe nakoze ubushakashatsi bw'imyuka yagiye hano runo Rwanda nahikomoka, ngira ngo abantu banzi uburyo nagiye ndwana n'imyuka kabise bavuga ngo u Rwanda rurarimbutse. Ngiye ubwanjye mu mashuri twiga, sibyo nzabana bavuye mu mashuri twakira ubuhanuzi bufeyiringa inshuro nka 20 tureka amasomo bavuga ngo ibi bintu ngo birasohoye, mureke kwiga iki gihembwe kizarangira, mureke kwiga mutanga school fees, sibyo ntimuyarihe, ntabwo uyu mwaka uzarangira. Nzabana bafite ibikomere, nzabantu bahunze nzi iki ariko ngiye nanjye ari umwaka nari ngiye kuva mu ishuri. Yego bari gutangaza ibintu bikomeye bigiye kuba. Ubundi se uretse abantu byibuka nagurishije n'ikawa zanjye zose nari mfite mu cyaro, bavuga ati reka tunundi turapfuye, reka twirire utwo dufite. Hari abana b'abasore banze gushaka, sibyo banze gushaka abagore, hari abanze gukora akazi, hari abagiye mu ishyamba ngo bazabisohoze babinyeshyamba ngo bazabisohoze, aribo bakoreshejwe, aribo bari bateza ibibazo. None se ntuzi ko n'abana bageze gutera mu kinigi hariya baba n'abasore Imana yabwiye ngo nyine ngo birasohoye ngo igihugu bagihawe. Rero twagiye turwana n'ibyo bintu, tugenda turwana n'ibyo bintu kabisa, tuvuga kuko nonye bisubiremo Imana yatubwiye ngo uyu murongo w'ubuhanuzi ni musesengure neza n'uwindi Imana abantu batigeze bamenya, ariyo nise Imana y'isi, ariyo Imana y'iki gihe, sibyo ikorera mu nzego zitandukanye kuba tarayimenya. Kandi abantu bayakiriye ni ijambo riri muri Yeremiya 23 umurongo wa 38 haravuga ngo abantu nibavuga ngo niko uwo muvuga, nibavuga ngo n'Uwiteka wavuze bakakira ubuhanuzi bwaturutse ahandi, ariko ngo bakabwakira nk'ari Uwiteka bivuze, icyo gihe bazabakiriye uwo mwuka n'uwo muntu, nuko ngo Imana ibareke bajye gute bangirike. Kuva 2010 twatangiye kurwana n'iyo spirit tuba ngo nta bizaba, abantu bahunze tubareba, abana bamwe batuvuye mu maso baragenda bavuga ngo bizaba byo muri sibyo, barakubitika barangirika. Imana yatubwiye rero iduha ibimenyetso bibiri. Ikintu cya mbere, abantu bose biyangaje kujya mu murongo, aho umunyedini ukomeye mwari muzi, abe n'umuntu uri mu gihugu usanzwe, abe n'umuntu wo mu gihugu wari ufite inshingano uri mu rwego runaka, kuko nabo barimo, uzayobywa n'iyi spirit n'umwuka muzabona akubitwa hasi. Kandi ikindi kimenyetso, muzabona u Rwanda ruzamuka umunsi ku munsi, abantu bitega ibibi babone byiza, bitega ibibi babone byiza, uwo mwuka bashuke ngo birasohoye babone u Rwanda babonye promotion, kugeza igihe umwijima uzarangirira ngewe Uwiteka ngasoho, sibyo abantu bakakira umurage n'amasezerano nabateguriye. Nibwo rero twagiye tubivugira ku maradiyo, tugakora za seminari twigisha abantu, rege kiragira twandika ibitabo tubishyira no mu bitabo turabifite iby'Imana yatubwiye twanabyanditse, rwose Imana ikatwemerera nk'ubushakashatsi rimwe ikaduha za facts. Hari gihe rimwe na rimwe Imana duhaga ibintu tukabibwira abantu bugacya bakana birabaye, takoze muri abapfumu, ndi kuvuga batizera, muri abapfumu ko ibintu muvuga tubona ari byo biba, nako turabapfumu twebwe kumwe mwamenye ubupfumu, twe turabantu b'Imana.
Imana yaduhamagaye, Imana iri kumwe natwe, ni Imana y'ukuri. So rero nyuma rero yo kubyandika ubu hariho twafunguye n'umurongo wo kuri YouTube, hariho winguyu warabagirana, urumva Rabagirana Family nayo ni umuryango urabagirana TV. Rero muri yo Rabagirana Family TV harimo na programu noneho yitwa Rabagirana Rwanda Mission, hariho turi guhishura ubu bwiru bwose. Rero sinzi icyo bikemuye yarambajijeho, ariko gihe ibintu byose biri kuba nta confusion nimwe mfite. Ibintu byose biri mu gihugu nta rujijo na rumwe mfite, step by step ibyo byose Imana yari yabivuze. Yarakubajije kuri wenda reka tugaruke noneho ku bigaragara. Ejo hari perezida w'Ubufaransa Emmanuel Macron yaje mu Rwanda, ndetse yasuye urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi muri 1994. Hari n'amagambo yahavugiye, ndetse asa nkaho yasabye imbabazi Abanyarwanda. Yego rwose. Yarakubajije niba hari aho bihuriye n'ihishurirwa mwari mufite. Yego ibi rwose bihuye cyane n'ihishurirwa Imana yaduhaye. Iri hishurirwa turifite turimaranye igihe, ndetse rwose twanabyanditseho. Njye mbwira abantu rero rwose bavandimwe, ariko abanyedini cyane cyane abayobozi b'amadini bakwiye kuza bakajya banadusanga, sibyo, cyangwa se bakanaduhamagara bamwe namwe tukicara tukaganira ku migambi Imana ifite ku Rwanda. Ibyo cyane bizayibatungura kandi birababaje. Ubundi agaciwari kera uko byagendaga, nyine abantu bo mu itorero cyangwa se nyine abantu b'umwuka babaga ntibajyaga batungurwa, kuko ijambo rivuga ngo nta kintu na kimwe kizaba ntabaje kukibwira iki intore zanjye. Ubundi abantu b'Imana bakaba bari informed, bafite amakuru y'ibiba, kugira ngo wenda se babe n'abarinzi, nibabona ikigiye kuba kibi bajye gute bagikureho, babe abarinzi, babe ku munara. Nibyo rero bakabayeho bakora. Rero mu by'ukuri ibi bintu biri kuba, uretse ko buri abantu bazi ngo ni n'ibya mbere bibaye, ntabwo ari ibya mbere bibaye, ahubwo abantu bitegura n'ibindi. Oya, hari n'ibyasohoye batazi ukuntu byasohoye, rero bitegura n'ibindi bigiye kuzaba, ariko tudatinze muri byinshi kuko dufite byinshi byo kuvuga. Ibyinshi biranditse hano. Reka tuvuge nk'iki ngiki umbwiye ngo ese mu by'ukuri kuba Ubufaransa nk'igihugu kiri muri puissance mondiale kiza kigasaba u Rwanda imbabazi hejuru y'imyaka 27 bijurungutana biya gute, hari ikiganza cyo mu mwuka cyaba kirimo. Ntabwo tugiye kurirezo politike, ntabwo zitureba kuko nta kazi mfite muri politike, nta kinaki. Ariko se nk'abantu b'Imana hari ikiganza cy'Uwiteka kiri muri ibi bintu. Hari ugusura kw'ijambo ry'Uwiteka ribirimo. Ndajya mbabwira rero ngo ibi twari tubitegereje twebwe, twari turango twitegereje. Yewe rwose nari ndaho ntegereje yuko Ufaransa buzaza bugasaba imbabazi, kuko hari imbaraga iri hejuru y'ibi byose, imbaraga mu mwuka we. Nihe sasa rero reka mbabwire ikintu cya mbere mwuka yadukorera yavuze ngo nzabaha amakuru. Twe tugenda ku makuru ijuru ryaduhaye. Hari abashiki bacu bigeze gusa nkaho banyeganye igitangazamakuru bati bavuga inyuma makuru. Ikintu cya mbere ngo twega ngo tuba twibisa amakuru bidunda ngo nk'ibisasu sinzi ukuntu barimo bagira. Wenda se nuko babikoraga muri komedi yabo, ariko buri amakuru ikintu gikomeye. Na biye ravuga ngo ikintu cya mbere n'amakuru, kandi ufite amakuru mwisi ugera kuyobora. Ikintu cya mbere Imana duha amakuru natwe. Umva, umuntu ushaka amakuru arebana n'ubutaka bw'u Rwanda. Ako nimvuga ubutaka nturebe isirifazi, kuko u Rwanda uriya Ruwize mushiki wabo uri uhagariye OF agitabo yane sinzi mbona bakizi baba ngo Rwanda Minis Universe. U Rwanda ntabwo u Rwanda ruvuze isi yose, uri kumva, kuko baba ngo u Rwanda bivuga u Rwanda bivuga ngo kwanda kwaguka kukagera ku isi yose. So rero reka mbwira abantu ko ntaga ibintu bisanzwe. Reka mbwira abantu ikintu cyabaye mu kwezi ku itariki ya 11 z'ukwezi kwa Nyakanga 2009. Hari umuryango mpuzamahanga wa Gikristo witwa PREA, mu magambo arambuye ni Process of Reconciliation Europe Africa. Process of Reconciliation Europe Africa. Ni ihuriro ry'umuryango w'Abakristo byari rihagarariwe n'umubirigi witwa Rin Nwagbara
Mwagibara ryari rifatanije n'imwe mu miryango ya Kristo mu Rwanda ndetse n'abandi bakozi b'Imana bari baturutse muri Afurika no mu karere k'ibiyaga bigari. Imana yabakozeho irababwira ngo ubu tuvugana, sibyo? Urubana umuryango waruje abakristo bose barabwirwa ngo ubu tuvugana, isi yose iriho umuvumo kubera jenoside yabaye mu Rwanda. Ukumva isi yose iriho umuvumo, Loni iriho umuvumo, uri kumva? N'abakristo ibyo ndi kuvuga nibyo abo bakristo kuba ku isi bose bari muri ihuriro maze kuvuga. Isi yose iriho umuvumo. Ubufaransa buriho umuvumo ku bwa jenoside yakorewe Abatutsi. Ubudage buriho umuvumo. Ububiligi buriho umuvumo. Amerika iriho umuvumo. Isi yose iriho umuvumo. Bakurikiye sasa rero. Imana yarababwiye ngo kugira ngo mukurwe umuvumo, mugomba kuza mu Rwanda mwega abakristo mukaza mugapfukama mu izina ry'ubuyobozi bwanyu nkabakuraho umuvumo nkazamura u Rwanda. Ariko u Rwanda rwabaye abantu bazi ngo ibyabaye n'ibintu byoroshye. Uragenza nzasobanurira abantu jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Nibereke uburyo buri spiritual. Hari rezo politique. Hako hari rezo spirituelle. Nizo zitureba twebwe. Kuko niyo mpamvu turabana bari muri mu gisata cyangwa se muri angle y'abanyamwuka mu myemerere. Rero abo bantu baje kwita kinavuze ibikorwa baje kuwa gatandatu, icyo gihe ari kuwa gatandatu tariki 11 Nyakanga 2019 mu ntara y'Amajyepfo mu karere ka Muhanga, sibyo? Noneho rero ubundi baje ari nk'abana nyine batitwe tuje turi abana b'abakoloni bakolonije Afurika, hanyuma ubukoloni bukajya gute igihe kikagira bukazana jenoside yo mu Rwanda. Sasa rero ibintu byabaye igihe cyaje kugera uyu muryango mpuzamahanga, abantu bari bahagarariye umuryango mpuzamahanga barapfukama basaba imbabazi mu izina ry'umuryango mpuzamahanga Loni. Noneho igihe cyaje kugera n'Ubudage busaba imbabazi, amagambo yabo ari hano bagiye bakora ndetse n'amafoto yabo yashatse nayo arabona. Noneho rero n'Ubufaransa bwasabye imbabazi. Ubwo rero ndibuka wenda se tutaragira ku Faransa, ndibuka hari igihe kimwe uriya umuyobozi wa UN icyo gihe ndumva hari kwibuka ku nshuro kangahera kuba yari ku nshuro ya 20. Icyo gihe umunyamabanga mukuru w'umuryango w'abibumbye yari Ban Ki-moon yaje hano mu Rwanda, abantu bari kwibuka neza. Hari ijambo nawe yavugiye ku rwibutso, yaravuze ngo the UN is still ashamed over its failure to prevent the 94 genocide in Rwanda. Kumva, the UN is still ashamed over its failure to prevent the 94 genocide in Rwanda. UN iri mu kimwaro, iracyatewe isoni, sibyo? Ikimwaro cy'uburyo itigeze ijya gute ihagarika jenoside yakorewe Abatutsi mu 1994. Ubundi nandika iki gitabo ngenerekanye uburyo isi yose yasindiye mu Rwanda. Nicyo nkunze kubwira abantu bavane muri Eden aho umupira warengeye, ni naho uzongera kurengurirwa. Uko kurengurwa rero nibyo bitangaza niyo mimi ikomeye izajya ibe mu Rwanda itungura abantu, isigire gute isi itangara. Urumva n'umuyobozi nawe yaje kuvuga buryo baferinze, kandi mu by'ukuri abantu barabizi buryo Loni ubwo jenoside yakorerwaga Abatutsi, Loni yafashe indege zayo ndetse yewe ari n'imbwa zabo bafashe bazuriza indege basiga amaraso ameneka mu Rwanda. So ni ibintu ubundi nyine ndenga kamere uretse ko twe dufite ko tuzisorana mu buryo bw'umwuka. Rero ariko icyo nari mvuga ashaka kuvuga hano, reka mvuga akantu ubundi mwite ninjye mu Bufaransa. Loni ijya gushingwa hari ishami ryayo yitwa UNESCO, ishami rya education na culture, umuco n'uburezi. Muri preambule yabo hari statement bavuzemo, navuze se Imana yanjye uyu muntu yayize umwuka wera kubera urugero
ku buryo muri Loni muri Loni iri jambo bashyiramo baravuze ngo muri iyo preambule yabo baravuze ngo les guerres prennent naissance dans l'esprit des hommes ngo et c'est dans l'esprit des hommes que doivent être élevées les défenses de la paix bavuga ngo intambara zose mubona ziriho ntimukagire ngo handi ziba zaturutse burya ngo ziba zaturutse mu mwuka w'umuntu mu by'ukuri nimba mushaka ko zikemuka zisanzwe izi ngizi ziri fiziko za politike burya ngo ziba zakomotse mu mwuka w'umuntu ubwo ni mu mwuka nyine kandi mu kuba mu muntu nyine kuko ni gukora iteza ibyo bibazo nyuma ko ya imana iba mu mwuka y'abashitani mu mwuka rero ngo ese dare ni muri uwo mwuka rero agomba gufatirwamo ingamba kugira ngo amahoro n'ituze ry'abantu ryo gute cyongera iboneke njye navuze ko ibi bintu biba muri Loni ariko gerage nibaza ibi n'amaso yanjye abona n'ibintu amatwi yanjye yumva isige ibyumva ikibazo cya burangiye rero hari igihe ndeba ibintu noneho urugiye kamabwira ikintu ndakomeza Businge uriya minisitiri w'ubutabera n'intwaro ya rubanda yigeze kuvuga ngo aravuga ngo aya maprizo yose mubona aya magereza yose mubona ngo igihe kizagera ahinduka amahoteli ndavuga ngize ibyago kandi none ibi bintu Businge abivuze ati neza ibi tubifite muri profesi twebwe tubifite mu mwuka kugiye kizagira u Rwanda ayo magereza arangire sibyo imana bitubwiye kera none Businge rimwe mu idini dufata nk'umupagani kuko aticara ngo apfuka amasenga arire sibyo arahagaze muri autorité afite arabihanuye ministre w'ubutabera wa justice ni ntumwa ya guverinoma ni ushinzwe ibyaha niki no kubiha ubutabera atabiha ubutabera none aravuze ngo igikizanya amagereza ayo ngabitse abanyabyaha azagire gute azahinduka amahoteli ndavuga nti ngira ibyago mu buzima ariko wari wabandi ugasanga ntacyo bavuze ntacyo babwiye ndibuka perezida rimwe umukuru w'igihugu nyakubahwa perezida Repubulika avuga ngo abantu bose yarimo abwira urubyiruko muri Sena Hotel ati abantu bose bakomoka hano iwacu mubona bakome mubona baragiye ngo impuzu irahinduka ntibike batangaze ati bose bakomoka hano ati buryo iyo baje bagarutse iwabo mu rugo niba aje kutwigisha hari ubumenyi baduha ibyo tutazi ati buryo baje kudusura bagarutse iwabo mu rugo none cyo cyantangaje narebaga harimo abana b'urubyiruko n'abanyeshuri gutyo ukabona bamwe bari guseka ati bameze batya ati bose bakomoka ati umusaza nawe ibyo avuga nkumva gahinda karanyishe kuko genzi neza yuko umuntu wa mbere ari wa Damoni hano ibyo nagiye mvuga so rero ni ibingibi nimo mvuga na UN ishami ryawo rya UNESCO rivuga ngo ibibazo byose bituruka mu mwuka uyu ntuza uyu ngo intambara y'isi yose ira yabaye 2014 yitangira ngo yatengu n'ubisazi bya muntu uzi ko tubyiga mu mateka ngo hari ngo cause direct harya na indirect ngo immediate na gutyo impamvu sibyo ngo hari utuntu twabaye gutyo ngo uyu yashotoye uri kumva bigenda gutya ariko we yaravuze ngo iyi ntambara yatewe n'ibisazi bya muntu ba mwuka w'umuntu philosophe Macron kuki ndi kuvuga gutyo naje gusasa ibyo ngibyo ndagira ngo ibintu nibiba abantu ntibakahite bareba politically spiritually nibyo ndi kuvuga n'ibyo nshinzwe kandi rimwe na rimwe n'abayobozi bakuru abo politici babivuga aho gasanga amadini yarangaye bene kuvumbura ibyo no kubitangaza no kubivuga ahubwo byo ntabwo ari kuvuga aho gasanga rimwe na rimwe bishoye muri za politique ahubwo izi z'umubiri aho kugira ngo ujye gute barebe za rezo spirituelle impamvu ziki z'umwuka rero nicyo nari mvuga rero uyu muryango mpuzamahanga w'abakristo ngo n'abana b'abakoloni baje ariko Imana yababwiye ngo muriho umuvumo kubw'u Rwanda rwanjye yaje mu muri Yesaya 3 kabira ngo kubw'urukundo nkunda u Rwanda sinzatuza kugeza aho agakiza kawo kazaka nkitabaza no gukenera kwa kukaka nk'izuba niyo rabagirwa na mission twavuze rero dore twabivuze umuryango mpuzamahanga wari uhagarariwe na Pastor Gary Edmonds barihanye simbisubiramo mwitegurire impinduka ku isi yose spiritually Loni ntambara gifite ku Rwanda spiritually kubera iki abana bakristo mwuka biravuga ngo muri Ezekiel ngo nasabye umuntu umwe waza agahagara mu cyo
ngewe ibindi by'inyuma politikari na byo mu mubiri ngenzi nkabyihindurira. Aba bana rero bakoze icyo kintu baraza bagikora. Ubudage buriya Ubudage nk'ubukoroni n'abakoroni bapanzira n'amayeberere nkunze kwivuga baruhukira mu Rwanda. Urufatiro rwo gusenya rw'ibibazo u Rwanda rwagize ni Umudage wabikoze. Abana bawo basabye imbabazi, nzaza mbivuge sibyo, umwanya wabyo wageze, ariko biri hano. Ubu reka twivuge ku Faransa rero nibwo banuzi bwamaze bwemerwa busohoye. Rero reka gusaba imbabazi mu izina ry'Ubufaransa ko ari guhagarariwe n'uwitwa Robert Ledix, ari kumwe na Anne Nadal n'abandi benshi cyane bavuzemo hano mu izina ry'igihugu cy'Ubufaransa n'Abafaransa aho bari hose, bahagarara mu cyuho, batura ibyaha byakozwe n'igihugu cyabo, babisabira imbabazi. Bavuze mu kisasariro, baravuze ngo muri uyu mubonano duserukiye Ubufaransa nk'umubiri wa Kristo, nje imbere yanyu nciye bugufi kubw'ibyaha igihugu cyanyu cyakorewe u Rwanda. Nk'Abafaransa twemeye kwakira amakosa yakozwe na ba data. Turemera ko Ubufaransa bwakoresheje uburyo muri politike yayo yo gukoloniza ibihugu bya Afurika. Nanone mu gihe cy'ubwigenge bw'ibyo bihugu twakolonije Ubufaransa bwashyizeho andi mayeri yo kuyobora Afurika yiswe France Africa. Urumva za programu bazana mukagira ngo zirasanzwe, ariko abana baba bazi yari amayeri. Iyi politike rero yashyize imbere ukwirata ndetse no gushaka inyungu z'igihugu cyacu. Turatura ko nubwo u Rwanda rutakolonijwe n'Ubufaransa, igihugu cyacu cyagerageje gutwara igihugu cyanyu. Ku Rwanda rwakolonijwe mbere na mbere n'Abadage, nyuma Ababiligi, ndetse nk'uko nagwe ku Kretesi ko dukuze kwisobanura rubindagizo ya Kongo, ko rwari sutitere ya Kongo Mbiligi, abantu barabizi. Ariko Faransa buri kuvuga ukuboko kwabo ko ari kurimo, sibyo cyane bizanira uburyo bwo kumva. Kasubira gatoya, turatura ko nubwo u Rwanda rutakolonijwe n'Ubufaransa, igihugu cyacu cyagerageje gutwara igihugu cyayo. Bibazanira uburyo bwo kumva ibintu mukurikije imyumvire yacu. Duhinze umushyitsi, muri kumva, duhinze umushyitsi twatura ko igihugu cyacu cyashyigikiye kuva mu mwaka w'1990 mu buryo bugaragara ubutegetsi bwateguye bushyira no mu bikorwa jenoside. Ubuse sibyo makuru yavuze ejo bundi, kadukomeze. Ibyo twabikoze tubaha intwaro, dutoza abasirikare n'interahamwe, ndetse no kugira ingabo z'Ubufaransa hano ku butaka bw'u Rwanda. Turatura ko muri cya gihe cya jenoside icyagaragajwe n'ibinyamakuru ndetse na televiziyo, abaturage b'Ubufaransa bararebereye gusa. Ubutegetsi bwacu bwagaragaje ko butabyitayeho kugira ngo bucunge inyungu zabwo. Turemera ko Ubufaransa bwagize uruhare mu buryo bufatika mu guhungisha abayobozi bamwe bari bakuriye ibikorwa bya jenoside, harimo n'umugore wahoze ari umukuru w'igihugu. Ibi ngibi rero sindumva bana bivuga mu buryo busanzwe bwa kiburiya, ariko rega bumva amakuru nimba abana babo barayavuze nibyo batari bafite. Turemera ko habayeho ibikorwa byiswe Operation Turquoise byatumye abantu bakoze jenoside bahunga ntawe ubasatse. Nanone turemera ko ijwi ry'Ubufaransa rigaragaza ko batigeze bemera uruhare rwabo mu rupfu rw'Abanyarwanda batagira ingano. Kumva babajwe n'ibyo bintu, ariko nibahumura ibyo bakoze, ahubwo tuzabatumaho abakristo tuvuga ati ni muserebure igitego cyanyu kinje ntago mwaruhiye ubusa. Imana yarabumvise. Duhagaze tureba ubwo busazi bwica, sibyo? Turi imbere yanyu dukozwe n'isoni, kandi turemera ko dufite amaraso y'Abanyarwanda mu biganza. Niyo mpamvu turi imbere yanyu tubasaba imbabazi.
mutubabarire ku bw'Ubufaransa, mutubabarire natwe ubwacu ndetse n'urubyaro rwacu rw'igihe kizaza kubera urukundo rw'Imana muri Kristo. Amena. Uri kumva aba Bafaransa abana ba Kristo bazanye umutima kuva umunsi babikora. Burya marayika yabonye akazi ntabwo iriza hagarara. Rero abantu bajya baza ngo ariko u Rwanda rufite izihe mbaraga, bafitiye politike, bafitiye filozofi, bamwe bakabigenderamo bakanabigwamo. Reka tubabwire ijuru, njye nababwiye nti iki gihugu marayika ugihagazeho gihagazwe na marayika. Rimwe abantu baza ngo ariko bigenze bite niba dutungu nabo nakano kubigenze. Twababwire u Rwanda ruri muri assurance iteye ubwoba. Je mbabazwa n'abantu mu by'ukuri birirwa bahanura ibintu by'Imana y'iki gihe batazi umurongo turimo. Nk'ubu ngubu barabirwa bahanura biriya nibi ngibi n'amakuru ntago bafite. Ari kiri kimbabaza mvuga buri munsi sinzi impamvu baceceka ba boss bakuru b'abanyedini. Nyambaza ibintu ko mubizi kuna dekara nyuma y'idekara ibi ngibi habi ibintu 9 2014 nabo bagize gute nabo bakoze indi dekarasiyo irimo ibintu byakize igihugu. Imana yavuze ngo ira dekarasiyo irimo umurage uzatuma u Rwanda rurabagirana. Shining Family Ministries ntuza yacu ministeri yacu twigeze gutegura programu yo kubahuza bose abayobozi bakuru dusa nkaho duhuye tubibutsa ibi bintu b'amadini tubibutsa ibi bintu ariko rimwe nari mukabona abantu bari kwisinziriza. Sibaza abantu bari kwisinziriza kubera iki? Ariko hari umwe wavuze ngo ngo nyamara ashango twege ngo abantu bashaje babakuru ngo ari dushobora kudahinduka ngo ikaza koresha ni generation kuko wa mugani ibi niyo byabaye abantu bakanga kuva kwizima. Imana ikoresha undi rubyaro ruzaza kuko nk'ibintu byarabaye byararangiye. Nk'ibi bintu turi kubyumva cyane, ndi kumva imbaraga zo kugusaba imbabazi ku isi yose hano mu Rwanda, ndi kumva imbaraga za dekarasiyo yakozwe. Nge mbabwira nti numva imbaraga z'ibyo umwami Mutara wa gatatu Rudahigwa yakoze nk'umwami arabati u Rwanda rwego Kristo. Harimo umurage ukomeye cyane wabigeza kwa Kristo ugasanga barisinziriye. Byose kandi wasanga Mana duhubyutse Imana duhubyutse ukamureba si ibintu kweri. Abantu bagira ngo Imana ninjiji ibintu Imana teguye ibintu byose by process. Imana amaze gutegura ibintu byose bizatuma u Rwanda rwaka rurabagirana. Amen. Guhera kuri yo dekarasiyo y'umwami uyu munsi leta y'ubumwe uramwami ni wenyine mu bami bose w'intwari y'Imena. Dekarasiyo rero yarabaye amadini mu Rwanda kuri Stade Amahoro. Hano hari ibihugu birenga 30 Likiyone yazanye. Sibyo imyanda yose twazanye n'abakoloni muki muri origio turayikaraba. Ndabwo ntimuze turabagirane bagasinzira. Ariko abantu badasinziriye kuko Abanyarwanda missionnaire hari tuzakomeza twibutse burya Imana igize kumbwira rimwe ngo nge ntuza irambwa ngo nge ntuza kuko nigize kujya ngurumana cyane. Imana iravuga ngo ujye utuza kuko ibintu bikora by process kandi kuko ndashimira ko ibintu biri kugenda byumvikana. Rero bavandimwe muramutse wongeye kurumva kuri video bongeye bagasubizamo abantu batega amatwi bumve abana b'Abafaransa b'abakoloni iri repentance bakoze iyi confession bakoze n'uyumva neza urasanga ibintu makuru akoze aje muri implementation aje mu kibuga cyaharuwe muri Yesaya 40 navuga ngo mwege mu mporo inzira yanjye none ugiye nyuma rero icyubaro cyanjye kizahishuka bose bakibonera rimwe. Rero abantu babonye ibintu byabaye icyubaro cy'Uwiteka cyahishutse ariko ari abana bemeye guhara amagara yabo batega amatike barasenga umuryango wishyira hamwe baza gupfukama ku butaka. Rero zirita spirituel twebwe rero je buri munsi naye niteze ko ibintu biba kuna Imana tuvuga ngo ega bazapfukama. Hari ijambo rimwe reka somera abantu bite soza ryo muri Yesaya 19 umurongo wa 10 na Yesaya 19 umurongo wa 10 na 7 haravuga ngo igihugu cya Yuda kizahinduka icyo gutera Egiputa ubwoba, uzakibwirwa wese azatinya kubw'imigambi Uwiteka Nyir'ingabo yagambiriye kuri Egiputa. Nize kusobanura iki gihugu cya Yuda abantu baje kuri nyine kuri inyuma kuri ishene kuri Abanyarwanda mission nerekana ni gute muri Egiputa
iyo birivuze Egiputa bivuga Afurika kuko Bibiliya yanditswe ijambo rya Afurika itaraza. Afurika ni ijambo ry'ejo bundi n'u Rwanda n'amagambo y'ejo bundi. Bibiliya iyo mentioning u Rwanda ngo ni igihugu cya Yuda. Ariko ni igihugu cya Yuda ngo kiri muri Egiputa. Abantu bake bakora niyo analize ni gute igihugu cya Yuda cyakabaye kiri muri za Israel hariya uyu munsi kiri muri Egiputa mo hagati. Muri Egiputa mo hagati. Kukiba cyita igihugu cya Yuda rero. Nerekanye uburyo umuryango wa Yuda sibyo waje gutuye nahangaha. Nibyo nerekana abashaka uretse ko mugeze kunyemera ko mu minsi imbere tuzerekana uburyo urubyaro rwa Aburahamu ari wo muryango wa Yuda, harimo umuryango wa Yuda waje gutura inahangaha mu Rwanda. Ni amateka ya kera cyane adafite ahuriye na ejo bundi abantu bafata yo kwa Gihanga. Uretse ko na Gihanga buriya iriya famiye yaje nayo yari iturutse mu muryango wo kwa Dawidi. Yo kwa Dawidi kuko ni Salomonics baje birazwi. Menerix ni Salomonics nzaberekana uburyo baje gutuye nahangaha. Oya cyane asanga Salomo yari umunyacyangugu uri kumva so kukurura ujyane wanyisha ariko iwabo rero muri cyangugu nukakirisha ntukabone Imana y'iki gihe nabo igihibanda nuko umujura atera kubera ari ubuhanuzi buhava bwo kuri ariko ni Imana y'iki gihe igikunda kuhihinga uri kumva. So rero ndi gusoza hano iki gihugu cya Yuda ngo kiza icyo gutera Egiputa ubwoba. Ubundi u Rwanda rugiye guhindisha Afurika ubwoba kandi uretse ko n'ababibona byatangiye kugira ntabwo ari imbaraga z'umuntu Maidia. Mwumve ko hari ikiganza cy'Uwiteka kihari se Egiputa gusa n'isi yose kuko Imana yamaze gutangaza yuko u Rwanda sibyo ngo ni umudugudu w'izuba mu midugudu 5 bivuga ku 18 ni umudugudu ngo w'izuba uvuga urunyakanani kukorekana nicyo gihe burayo aricyo gisumeri. Hari inkoranyamagambo nigeze kwerekana ariko nerekana uburyo igisumeri cy'ikinyarwanda rwari rwavuga nande na Adamu ndetse nerekana ko rwavugaga nande na Nowa ndetse na Aburahamu n'urubyaro rwe. Uyu munsi nahandi ruba rukivugwa ni hano mu Rwanda gusa. Nicyo nerekanye dictionnaire inkoranyamagambo yanditswe n'abanyamerika basobanura ibintu no si byanjye ni za fact. Sasa rero tuzabigaruka cyo dukuvuga sasa rero uko guhindisha isi umushyitsi ni ibintu byavuzwe n'Uwiteka uri kubisohoza si ukuboko kwa Christophe sinakanwa ka Christophe nakanwa kuwiteka n'ikiganza cyiwe. Abantu bareke gomeza kureba ku muntu gusa ngo umuntu arakaza rakomeye ni amasezerano ari gusura kuri Rwanda. Habo reka bitubwira abantu ikintu Imana turi gitobwo muntu uzawitambika kuri umugambi uzayo usanga wakubiswe rimwe na rimwe uyoberwe n'ikigukubise rimwe ubibaza ngo wayi ni gute ntayi kuzo ubuzima bwanjye burangiye gutya kandi rimwe na rimwe witaga umukozi w'Imana kuko Imana igiye kutwereka rimwe ati do hari inyenyeri y'umukara noneho nje munuzi iyoboye abantu bamwe na bamwe kandi bakibwira yuko ari y'umweru. Dore abantu bayobotse inyenyeri dore kumaze gukubitwa sanga abanyedini bakubiswe hari abayobozi rimwe na rimwe no muri politike bakubiswe bazire icyuka cy'umwijima ariko bo batazi rimwe bagashyira muri analize no kureba kubigaragara ariko bano bamumenye. Uru Rwanda ni Edeni Sedani gusa ngo ni yango by'Uwiteka nicyo gihugu cya Yuda ni igihugu cyegwe Kristo ni igihugu isi yose yaje ifukama isaba imbabazi. Rero mwitangazwa ari akantu ka France ni gato cyane hari n'ibindi byinshi cyane biri nyuma Imana avuze ko izabisoresha ukuko kwayo ukomeye. Amen. Bike usari ikindi twarenzaho gahunda no kurabagirana nta tugakomeza tukiyicarira muri ete. Reka dushimire Pastor Christophe ngo akaryoshye nigahora mwitama ariko ubwo biriya tuzabigaruka cyane kira kiganiro hariya yari yinjiye nyine kuko twagiye tubisabwa kandi tubimusaba kugira ngo tutazashyira abantu mu rujijo. So hari umuntu ushobora kumva ibintu by'uyu mugabo mu buryo burambuye wenda atabyumvise neza muri iki kiganiro twatanga umurongo w'ahantu akorera na adresse ze bamushakiraho kugira ngo kuko ijambo ry'Imana ntabwo riberaho gushyira abantu muri ambigiti cyangwa guteza urujijo. Ubwo arahera kuri Rabagirana Family TV. Ubwo Rabagirana Family TV ni umurongo wa chaîne yo kuri YouTube twabafunguye vuba ni amasomo menshi cyane. Ikindi hari telefone yanjye bayifata 07 85 655 4 07 85 655 4 ibone kuri WhatsApp. Ikindi nemera guhura n'abantu tukaganira bitabo biraboneka kuri ADPR kuri Caritas cyangwa se ukamamagara uri hanze turabikoherereza rwose ni ibintu biroroshye ibiciro birifigise iposa yadewa ibiciro
cya gitabo kimwe cyangwa bibiri nta kibazo. Kandi ndashima Imana ko n'ukuri pe abantu bari kugenda bumva tugitangira abantu badutukaga bakadutuka kubera impamvu zitandukanye. Hari abadutuka kubera nta observation bakora, nta analize. Hari abadutuka kuko iyo tuvuze ngo Rwanda ngo rurabagiranye, ahantu bifite ibikomere byabo, sibyo? Hari nabayoboye n'inyenyeri y'umukara. Ego, hari nabifite ibikomere byabo by'amateka y'Abanyarwanda twanyuzemo. Wavuga ngo Rwanda ngo ruje kurabagirana Edeni, yakubita ku bikomere akabati wowe bagutumye, cyangwa se u Rwanda rwabagirana gute kandi twarahuye n'ibibazo runaka. Hakabamo n'abandi rero b'abahanga, ubwo tukomeze n'abandi bantu banariza. Mfite maze kugira inshuti mu Rwanda ari umuhanga ngo ibyo bintu biri kuvuga, natwe twakoze research zacu dugushingiye ku bivuga, dusanga ibyo uvuga n'ukuri. Ahubwo hano biteguye ngo kuza dukore platform nini cyane bitume twatumira na historie bamwe na bamwe n'abandi batandukanye, dukore platform nini ibyo tuvuga tubidebating, kuko si ibyacu twenyine kandi Imana izabikora, yavuze ko izabikora. Rero urumva ni inzego eshatu, ariko nta kibazo rwose. Ari wowe utabyumva sinamurenganya, ari ufite ibikomeye nawe akumva ko u Rwanda rutabedeni, sibyo? Kuko arumva rwarimbuka, akumva kumva abayobozi b'igihugu bapfa bagashira, kumva byagira bya bintu by'imyuka yabo bahanuriwe banemeye bigasohora. Icyo nicyo nshaka kugarukaho kubera icy'abantu bakunda kwizerera mu buhanuzi bubi kuruta ubwiza. Wavuga nk'ubuhanuzi ngo imvura iraguye, ako se bike ukabona abantu bahinze umushyitsi banabyakire vuba, ariko wababwira ko u Rwanda rugiye kurabagirana. Hari abana iyo message ibashaka kuya agaciro. Urabona izi zirandagu ndazisobanuye zaje kwinjira no mu madini, zigahinduka amabonekerwa n'ubuhanuzi. Indagu z'abanyabiro n'amagana zaje kwinjira mu idini, zihinduka amabonekerwa, amahishurirwa n'ubuhanuzi. Zirandagu bamwe bazubakiyeho ejo habo hazaza. Ariko abantu bazasoma iki gitabo cy'Imana, Imana y'ukuri n'Imana yaba oyahunga abantu iki gisomye uhituzuka, abantu bahora biteguye bavuga ati no sasa akangubwire sibyo, tureke ibyo kuvuga ngo wese ngo Christophe ngo buranga afite ngo wamutumye ngo ari kuvuga ibyiza gusa, munyapolitike barabivuga bamwe na bamwe. Reka nkubwire ngiyewe ku giti cyanjye nanjye nabibayemo nabyiziraga mbere, kuko nsa nk'ubivukiyemo, ariko byafeirinze inshuro zirenga 20. Yego, abana basara mbareba, abana bamwe babibirara kuko ibyo biteze. Minerval baguhaye urayiriye, indi baguhaye urahunze, munani iki gihembwe ntuzakiga. Mfite experience nyinshi cyane. Sasa rero hari abana b'abahungu bigize ingarisi mu mujyi wa Kigali, banga gukora, bahoraga bazenguruka hariya mu Nyarutarama, bavuga ngo iyi nzu ngo ni yanjye, ngo nibirangira ngo haza basigaye bangaye, nzahita fatiye uyu munsi. Iyo bahanyuze bagasanga babarinzi bameze baryo, agasanga ubuzima biri kugenda bugwa muri sheke, kumubwira ngo bya bintu birasohoye atabati yego rata nibizi. Hano wambwiye ngo hano nabwe reka ibintu twabisenge bikava, ngo uramenye ngo Imana aravuze ngo magayane, kandi umupaseri ngo magayane yaravuze ngo ntibisengerwa pase ngo nde magayane. Njembo nakubika ubuhanuzi bubi bwungana n'inkoko iraririye amahuri. Oya benshi cyane bazi gukora amahuri. Harimo umuntu wambwiye ati ubuje maze kwinjoye kuva nakumva ibiganiro byanyu byarabagenda Rwanda Mission, kuva nakucyana amasomo n'uburyo mwasobanuriza ndaguzanya ibintu n'amagani n'imyumvire nzifiteho, nibwo nyumva ko ndi umunyarwanda ngiye kwinjoyinga n'ibyo ntunze. Rabagirana Rwanda Mission. Reka dushimire Pastor Christophe wemeye kuduha uyu mwanya, kandi abantu nibashaka bakurikiye nyamara ibi bintu bifite, tugira umwete wo kwiga, tureke ko mu buzima bwo kwemera kuruta kwiga. Yego. Pastor turagushimiye, kandi twizeye ko n'ubutaha uzaza kudusobanurira bya bindi by'urubyaro rwa Aburahamu mu Rwanda. Murakoze cyane, kandi nandi ndabashimiye, kandi vraiment ibinyamakuru byanyu mbona ko biri gutanga amakuru meza. Nanjye hari ibinyamakuru reba ukumva urishimye, ntababeshye ibinyamakuru ntajya nabo mwanya, ibinyamakuru bikurisha umutwe bijya gute, none uratanga itu kunyamakuru byanyuse hari ikibazo se. Uratanga ituru. Urakoze cyane Pastor, turagushimiye cyane. Mwakoze cyane, Imana ibahe umugisha.